Nongeye kwifuriza kugubwa neza mwese mukunda ibiganiro tubagezaho, ibiganiro bitandukanye bivuga ku buzima bwa buri munsi, bivuga ku rukundo n'utuntu n'utundi. Nitwa Isabelle Dusengimana, bahaye ikaze mu kiganiro cya none. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ikosa rimwe ushobora gukora urukundo rwawe rukangirika. Urukundo rwawe rwose ukarwangiza kandi utari ubyiteguye cyangwa se wabonaga ko wenda ari ibintu byoroshye. Nyabona rero irinde iri kosa. Irya mbere ni ukwikururanaho. Sinzi ko wenda wabyakira, ariko kwikururanaho cyane ni umwanzi w'urukundo. Murakundana yego, ariko wenda ntujye umuha akaruhuko, umuhozaho puresha. Nyine buri munsi muba muri kumwe, mbese mumeze nk'aho mubana, nyamara wenda muracyatangira gukundana. Nubwo wenda byumvikana mu mvugo itari nziza kuvuga ngo kwikururanaho, ariko gukundana n'umuntu ntibivuga kumwikururaho, kumwoherereza ubutumwa bugufi 20 ku isaha imwe, mubwira ikintu kimwe, so kumugaragariza urukundo. Wowe rero ukeka ko ari igikorwa cy'urukundo kandi uburyo rukwihemukira. Uko urushaho wenda kumwitsiritaho, azagenda kurambirwa, aho kukwigarurira nyine arushaho kuguhunga kubera kukurambirwa. Nyine nta rukumbuza gufitiye, isaha ku isaha muba muri kumwe, umunota ku munota uba uri kumuhamagara, isegonda ku isegonda uba uri kumuha ubutumwa. Gerageza rero, reka nkubwire inama kuri iki kintu. Umukunzi wawe nibyo ugomba kumuha umwanya, mukabonana igihe byabaye ngombwa, ariko ugomba no kumuha umwanya wo kugukumbura. Umusabe kumusura, cyangwa se mubonana ari uko ubona haciye igihe runaka. Mugiye kubonana wenda hashiweho nk'icyumweru cyangwa iminsi 3 cyangwa ukwezi, bitewe wenda n'ahantu muri, biba byiza cyane mufitanye urukumbuzi na rwa rukundo ruba rugurumana. Mureke rero rimwe na rimwe aba ari we ukwihamagarira. Ntabwo ari ngombwa ngo uhore umuhamagara. Aba ari uza kugusura, ntabwo ari ngombwa ngo ari we umusura. Aba ari we ugusaba ko musohokana ahantu runaka, ntabwo ari we ukwiriye guhora umubwira ngo dusohoke. Mu rukundo burya buri wese aba agomba kugaragariza undi amarangamutima. Si wowe rero kampara wibyigerekaho wenyine, niyo twakwita kwikurura ku muntu. Irindi kosa rero ushobora gukora rikakwangiriza urukundo, nyamara ubyita urukundo nyarwo. Gufuha bikabije. Nongeyeho ngo bikabije, kuko gufuha yego turabizi ko biranga umuntu gukunda, ariko iyo byabaye bikabije ni bibi cyane. Gufuha bikabije byangiza urukundo mw'abantu mwe. Umukunzi wawe kumufuhira yego ni byiza, nabikubwiye, ariko gufuha ugakabya bituma umukunzi wawe atisanzura, akumva nyine ameze nk'imfungwa, umuhuza y'ijisho buri kanya uhora umufuhira. Igihe rero kirageze, niba uri mu rukundo, kugira ngo wirinde gufuha bikabije, kuko igihe kizagera agusezeraho kubera kurambirwa guhora umugenzura nk'umwana muto. Gufuha cyane nabyo ni bibi, kuko wabigereranya nka kwa kundi nyine kumwikururaho. Byose bifitanye isano, kuko umukunzi wawe yumva nyine nta bwisanzure afite. Inama nakugira kuri iki kintu rero, tekereza mbere yo kugaragariza amarangamutima no gufuhira umukunzi wawe. Niba udashaka ko bikwangiriza urukundo, banza utekereze mbere yo kuvuga, banza wibaze ibyo bibazo. Nujya kuvuga wibaze ngo ese umukunzi wanjye ndamwizera bihagije? Mbere yo kumufuhira ndamwizera bihagije? Niba umubonanye wenda n'undi musore ari umukobwa, ugatangira kuvuga ngo bari mu biki, ese ndamwizera bihagije? Niba ari oya, se niba utamwizera koko, ni gute wabana n'umuntu utizera? Mwagera kuki se nta cyizere kiri hagati yanyu? Gufuha rero burya nibyo bizamura icyizere umugirira, cyangwa se ngo abe yacika ku ngeso yo guca inyuma, cyangwa se ngo ajye mu zindi ngeso kuko wamufuhiye. Ntabwo bizabica. Ongera wibaze ikindi kibazo, ugira uti ni imbaraga z'ikintu cyaguteye gufuha, ese gifite uburemere ki? Mu gitondo wabonye message muri telefone ye, ntuzi uwayimwoherereje, ntuzi impamvu yamwoherereje, ariko wabigize intambara, wamufuhiye. Ese icyo kintu gifite uburemere bungana gute? Niba se ntabwo gifite, uri kwibabariza iki? Uri kwibabariza ubusa rwose, kuko uri gutokoza uburyohe bw'urukundo. Ibyo ni ikosa wakora urukundo rwawe rukangirika. Irindi kosa wakora mu rukundo rukangirika cyane, kwifuza.
buri muntu mu buzima aba akeneye gukundwa ndetse no kugaragarizwa urukundo n'amarangamutima y'urukundo. Mu rukundo rero iyo wifuje gukundwa nk'uko urwubona muri filime, urwubona mu mateyatire, urwo wumva n'abandi, urwubona n'abandi, urwo ubwirwa na bagenzi bawe, bituma wisenyera kuba wumva nyine udakunzwe nyakuri nk'uko ubibona muri filime cyangwa se ubona n'abandi. Inama nakugira ni uko ubona ko urukundo rwawe na mugenzi wawe cyangwa se umukunzi wawe ari umwihariko, ku buryo nyine utarurutisha urwo wabwiwe cyangwa se wabonye muri filime. Ntukwiye kwirirwa uhangayika ko bataguha keya, batakwitaho nk'uko ubona bagenzi bawe bigenda. Ishimire nibura ko nubwo afite byinshi bimureba agira n'umwanya wo kukwitaho, sibyo? Irinde rero ikosa ryo kwifuza, kuko hari igihe uzabigaragaza urukundo rukakendera cyangwa se ukarwangiza mu gihe ugiye kumubwira ngo runaka bamuha keya gutya, runaka urukundo rwabo muri filime nabonye ko iyo atashye bamusoma. Njye ntabwo binkorera, nyabona wikwifuza. Akira urukundo ufite, akira urukundo mufitanye rutera imbere, murebe n'ibindi bituma ruryoha, ariko wikwifuza. Irindi kosa, kugaragaza gukunda imibonano mpuzabitsina cyane. Ibi ariko bikaba ku bantu batangiye gukundana. Imibonano mpuzabitsina cyane ku bantu bashakanye nta kibi, ariko ku bantu batangiye gukundana niho ruzingiye. Muri iki gihe benshi mu basore n'inkumi bari mu rukundo, bafite abakunzi. Ntabwo baguhakanira ko badakora imibonano mpuzabitsina n'ubwo wenda batabyemerewe, ariko imibonano mpuzabitsina ni igikorwa cyiza kandi kiri mu by'ibanze umubiri ukenera, ariko kandi cyagenewe abashakanye gusa byemewe n'amategeko. Nubwo bimeze gutya ariko ntiwabura kugira icyo ubivugaho, kwerekana ko mu mubano wanyu cyangwa se urukundo rwanyu aricyo kintu kiza imbere cyane, biragusenyera utabizi. Umukunzi wawe yari umuntu ureba kure, abona ko kuryamana aricyo kintu kiza imbere kuruta urukundo mukunda, byanarimba akagucikaho buhoro buhoro ntumenye ikimujyanye. Inama, niba utarashaka umugabo cyangwa umugore, menya ko imibonano mpuzabitsina atari igikorwa kikureba cyangwa se cyihutirwa. Igihe kizagera, tandukanya urukundo n'umubano wo kuryamana. Reka nsoreze kuri iki kintu cyitwa kwanga kuba wenyine. Iyo utandukanye n'umuhungu cyangwa umukobwa, kwita wihutira gushaka undi byihuse mu buzima, ukaba wumva utifuza kubaho nta mukunzi ufite, nabyo ni ikibazo mu rukundo gishobora kwangiza urukundo. Kumva ko utagomba kuba wenyine ni ikibazo. Niba utandukanye n'umuntu mwakundanaga, nibura hagomba habaho igihe cyo kwitekerezaho, wisuzume urebe umubano wanyu cyawangije n'ibindi byinshi. Umenye imbarutso n'impamvu nyamukuru mutandukanye. Urebe uruhare wabigizemo, amakosa wakoze, uko yamukiye mu rwego rwo kwirinda ndetse no kuba byakubaho n'ahazaza hawe undi musore cyangwa umukobwa muzakundana. Iyo rero utabihaye umwanya ukitura gushaka indi mpamvu rwose guhuza mu bibazo nk'ibyo ngibyo by'abantu mwakundanye bose, ikintu kizatuma urukundo rwawe rwangirika. Inama, urukundo ni urusobe, kurwitondamo nibwo bwenge. Wikwihutisha ibintu igihe cyo kwitekerezaho mu gihe utandukanye n'umukunzi wawe utaragifasha. Nta muntu wifuza kuba wenda adakunda cyangwa adakundwa, ariko hari igihe ubuzima bubigutegeka akaba ari byo bigomba kugenda. Mu rukundo hari amakosa menshi umuntu aba agomba kwirinda gukora kugira ngo urukundo rwe rurambe, kandi hari byinshi uba ugomba kwitwararika. Uyu munsi ni ibintu bateguriye, ndabashimiye. Niba wakunze ikiganiro ukore subscribe, share, like, comment kugira ngo tubwire n'ibindi bifuza ko twabategurira. Bye bye.